muturage uri kutwumva shuti imana nimbuze kufuta iyo mbunda wayitanze dufite umutekano ikindi hari utuntu twamaye kuteri bavugiramo abantu barinda abandi ukabona abarinda umukuru w'igihugu abarinda abayobozi runaka bemerewe kurindwa noneho n'abarinda bahanzi cyangwa iki ugasanga bafite ama ekuteri nk'aya bariya bo bayakurahe so oya ngo ama ekuteri ugas yego none se nago hari ibintu bavugiramo ntazi bimeze nk'ibyombo oya by'imishumi oya biraba harimo abateka mutwe baba babagikubise mu gutwe nta n'umuntu bavugana nta n'inyoni itambara akakwiri rero kugikuramo nimba dufite umutekano ni gute bavuga ngo uyu muntu aragira umurinzi none se oya none aho ngaho ya waba wivanze mu bintu ndetse nakagira umuntu ugira bonus afite igiceri cye nimba gifite ariko ufite ikibazo cy'azira ya kutera n'umuntu bihugu umuntu w'umudanje agomba kuba afite bonus ufite ikibazo cy'azira ya kutera ntiziba zivuga zira ni ibipupe ahubwo hanyuma tukiri kubipupe kuvuga abo muri Zambia munyumve na oya turi ku by'ibipupe tujye rero kuri ku ntwaro polisi yavuzeho nanone abakinnyi ba filime bakoresha mu mafilime yabo ukabona bambaye forms nk'iza gisirikare cyangwa iza polisi bijya kumera kimwe ariko bitari kimwe noneho umuvugizi wa polisi yavuze ngo reka mbakinira aya majwi naza kuba indondogozi amajwi yande y'umuvugizi wa polisi ndibaza afite amasegonda 51 ndagira ngo ikintu cyo nyibutse kuko gikunze kugaragara uruganda rw'imikino ya filime mu Rwanda yes bakoze tumaze kubona abasore n'inkumi mu by'ukuri mu kwihangira imirimo bagereho bagakoresha imbunda z'ibikinisho mu gukina amafilime rimwe bakajya no mu makaritsiye bashaka gukora nk'abasirikare bari kuri patrol yego biriya bintu bishobora gukanga abaturage bishobora kugira uko bihungabanya umutwe cyangwa bibangamira ituze rya rubanda yego abantu bose bumva ko bafite muri script zabo z'amafilimi yabo aho bifuza kuzakoresha ibintu bisa n'imbunda yego ni byiza ko bagenzi b'umutekano kwagira inama mu buryo bikorwa kugira ngo ejo batazisanga hari aho babangamiye amategeko agenga ituze ry'abantu na rya rubanda content creators murabyumva kandi bakunze kubikora cyane aha ngaha bari bari kubwira abantu bakina amafilimi ariko nkagaruka dufite abana muri iyi mihanda ujya kubona ukabona umwana yakoze indege mu minsi kera nivuba si kera ejo bundi tukiri abana ntitureba gutya isi yaradukaranze mukagira ngo turakuza twajyaga dukora imodoka mu bikenyeri mu birere noneho uko iterambere riza uko abantu bagira ubumenyi biyungura mu bintu bimwe cyangwa ibindi hari abantu hari umwana ujya kubona ukabona yakoze indege hari umwana ujya kubona ukabona yakoze ikintu gikora umuhanda hari umwana ujya kubona ukabona yakoze imbunda neza neza ni nkayo kugira ngo hari ibiganiro mujya mubona byinshi birimo abana b'abahanga umwana agakora imbunda agacuranya n'amasasu n'ibijya kumera nkayo ariko imbunda akora si ya nyayo murakoze ko mu byisi bipupe cyangwa ibikinisho nk'uko ufata umwana ukavuga ati uyu mwana w'umukobwa ndamuzanira agapupe kakana bajya kungana ajya agasuka ajya agaheka ajya koza abone ko ari umwana afite aho ntaba ari umwana wa nyawe watwiswe cyangwa se waba uri mu nda ku mezi 9 akavuka akajya ku isi kubera iki mwumva yuko ibikinisho nyine ni ibikinisho ndibuze kubigiraho ikibazo jyewe muturage ubibona nimba uyu muntu x ari gukina filimi n'ubundi ndamuzi ko ari umukinnyi
wa filime ni gute yantera ubwoba cyangwa gahungabanya umutekano wanje muri karitsi kandi nziko ari gukina filime voilà fitu kandi tunazireba ikindi iyo bagiye gukina filime babibwira ubuyobozi bwaho bagiye gukinira kugira ngo babacungire umutekano cyangwa babafashe kwegezayo abantu ku ruhande filime bari gukina nyine ni gute mwumva ko byahungabanya umutekano n'ituze rya rubanda kuko ntago naniwe kubona umusirikare demarisha y'umusirikare ndayizi umusirikare yari kuri patrouille turabizi abasirikare bari gukina filime kandi umusirikare atambaye uniform ntago uyemere gufata na ntago uyemere gufata imbunda sibyo noneho imbere hari abantu bari gukora imikino yabo impande yabo hari kamera hakurya hari director kandi abasirikare bari muri patrouille cyangwa abapolisi nta kamera ibihari none umuturage biraza kumukonfuzinga gute kuki namwe mutugira injiji mu gakabya cyane kuki mubona ko tuta ubutunaniwe gutandukanya icyatsi n'uru ntago bibaho ahubwo keretse nimba aba bakina ahubwo baba batabanyuzeho nibabaceho babereka ibyo bagiye gukora ariko none nimubareke bakore kuko ntabwo umunyarwanda azaterwa ubwoba ubu ni gute nshobora guha iyo ubonye umusirikare niyo ubonye iragenda bakinisha amafilime y'imyenda ya gisirikare ni ya nyayo cyangwa ni ya nyayo nibyo bagenda kudodesha nibyo bajya kudodesha ibimbunda ni nka bya bindi by'abana bagira barashisha amazi niba biriya baba bafite cyangwa ugasanga umuntu nk'uko azi gukora imbunda dufite abana bazi kukwigana gukora imbunda akaba yakoreye ibikinisho bitarimo amasasu iyo habayeho kurasa bashyiramo montaje arabizi rero aha mwivunika umuturage iyo abonye umusirikare abona imana y'u rwanda abona igihugu akaba yamusanga akamuyambira akavuga cyangwa agahagarara hari hakurya tumusirikare ariko umuntu uri gukina filime aravuga ngo jihad ari gukina filime nsanzwe nyibona hari kamera afande ntabwo bari mu myitozo imyitozo ya gisirikare ifite aho ibera ariko nimba abantu baramukanyije nimba se turi gukina ibintu biriho bihari kubera iki kandi n'ibyo bakina kuri standing y'abandi tugomba gukina biriho kandi n'ibyo bakina bagaragaza power izo nzego zifite muri society bakavuga ati kumbi aranyibukije umusirikare yatambutse baba bagomba kumubererekera umusirikare yaje baravuga ngo afande kandi kuko niko bimeze rero ndumva nanone ibintu bya ahubwo nimuvuge muti reka tubongere tubafashe babikore mu buryo buri professional babona ama offices nta madarapo bakoresha ya gisirikare nta birango bya gisirikare bakoresha imbunda bagenda muri pedomiri ibintu by'ibipupe bagakina bakagurayo mubice ku isoko rero ibipupe mubikureho by'ibikinisho murakoze ko mubyise ibikinisho rezi ko ari ibikinisho biraza guhungabanya ituze ry'umuturage gute cyangwa rya rubanda aha rero nanone kugira ngo sikiripiti ibe yuzuye neza muri ibyo bintu kuko tugendera ku buzima tubamo nimba ari umuntu ukoze icyaha akajya mu rukiko nimumufashe anabone aho ari bukinire mu gihe inteko itabuteranye itaburanishije nimba ari abantu bari mu ofisi bari gukina mu bintu runaka arimo umuntu agiye gutanga ikirego ese ahubwo byibura sikiripiti igenda nk'uko bimeze mu buzima busanzwe kugira ngo umuturage nakora ikosa akajya muri wibu gutanga ikirego amenye uko ari buze kwakirwa ayo makuru ahubwo bakwiye kuyahabwa aho kugira ngo uvuge ngo ntabwo byemewe kontenti kireta kuki mwumva nyine ko ari kontenti kireta ntabwo ari umusirikare mu buzima busanzwe kuko ntabwo ushobora kumbwira ngo njyewe ndaza kubona umuntu ari gukina filimi afite imbunda y'igikinisho ngo ngire ubwoba ntabwo bibaho ahubwo keretse nimba batagira gute batabitangaza nicyo cyaba ari ikibazo ariko nimba babitangaza njye ndumva ahubwo bakongererwa ubumenyi kuko ndibuka kera twigeze gukora filime wajya kwaka uburenganzira bwo kugira ngo ukinire aho hantu bakakuzabuza keretse nimba ubu ngubu bishobora kuba byarahindutse gusa
ikintu ntemera ni ugukoresha bimwe mu birango bya gisirikare. Ibyo byo ndabyemera. Ariko afandi kanaka. Ntabwo bikoresha. Ntabwo bikoresha rwose. Ngira kabisa aho bagarukira. Ahubwo bakabafashije muri biriya bari gukora bakabikora mu buryo bwiza kandi bunoze. Kuko ibi byo nanone umuntu yakicara akavuga ati none se nimba bari kuvuga ngo twiteze imbere nkaba mbona aka gascript kugira ngo kubakike kameze gutya kandi abanyarwanda turareba none se uyu muntu nimba bimeze gutya nta nzego zihari zikuba kumukurikirana muri iyi muri uyu mukino kugira ngo ibintu bibe byuzuye hari ribu kajya kubona ukaba wenda bashobora no ahubwo bashobora kuvuga bati ntimubyitirire amazina amwe nka ribu cyangwa se n'ibiki mushaka irindi zina x mubyita nkuko twumva imuhumuro na bumanzi bakina kandi bagakina hano bagakinira hano mu Rwanda ntibameshoninge agace barimo bakavuga imuhumuro na bumanzi habera ibiki none muri karitsiye dobandi hari indaye n'urugero none se tureke kujya kugura tureke kubakangurira ko bagomba gukoresha agakingirizo ntibishoboka turakerekana niba umutekano ubonetse muri iyo filimi iri gukina utahari muri iyo filimi iri gukina hakabaho gucungirwa umutekano hakabaho ko inzego zikurikiranye hakabaho gutanga ibirego hakabaho no kuburana hari nabo bafunga hakajya gereza bakanabambika amapingu amapingu yashobora kudakorwa nubwo n'abanyahari abana bayakora ariko bashobora no guyatira polisi cyangwa ribu ni polisi bwabo bakayabatira bakayabaha yes so rero ahubwo bantu mukina amafilimi ni mwegere inzego zibishinzwe babahe kubinoza mu buryo bwa danje kugira ngo nanone bihagarare imana ishimwe ubwo bavuze ko ari imbunda z'ibikinisho atari imbunda ya nyayo nka kwa kundi twagiye mu rubanza rwa drone hari rubanza nigeze kujyamo rwa drone drone mbira drone drone ba drone arahana ibitemerewe kuzamuka iyo ugiye kuyiza itemerewe kuzamuka iyo ugiye kuyizamura wakuburenganzira iyo ugiye ariko drone ba drone ku buryo n'agakinisho k'umwana kabe kaguruka bakazana kakazamura muri karitsi utuye ari ikosa